ishyamba rigari ry'inzitane hiriteye amatsiko kandi rinogeye amaso kubabibona mu kayaga gatuje Arboretum ishyamba rikikije kaminuza y'u Rwanda ishami rya Huye ni ishyamba rinini rigaragara muri aka karere ka Huye cyangwa muri iki gice cy'amajyepfo ni ishyamba harimaze igihe kinini ni ishyamba ridasarurwa nyamara kandi ni ishyamba rikuze ariko ridashaje ntibyoroshye kuribonamo abantu bitewe n'amasaha urigeremo ariko ho bararitembera yaba abanyeshuri bajya gusubira mu masomo yabo cyangwa gukora ibindi bitandukanye bijyanye n'imibereho yabo muri kaminuza y'u Rwanda cyukura kuri ubu ngo bafite aho bagarukira ku mpamvu zitandukanye dutangarijwe n'umwe mu bakora muri iri shyamba ricungwa n'ikigo cy'igihugu cy'umutungo kamere uyu ngo acungamo umutekano yitwa Muhuzi Valency ndo rwa asobanura impamvu iri shyamba ricungirwa umutekano urumva n'icyo kintu cyatuzanye turagerageza kuko abari hungabanyaho bahari ariko hagati yaho ngaho twebwe by'umwihariko ikintu cyatuzanye no kuririnda tukaribungabunga tukaririnda ubusugire bwaryo bari hungabanya mu buhe buryo kuba baritema kuri twikase ibijyanye n'ibyo ngibyo Urisi kuba rifite umwihariko uwo kubasha gutembererwamo mu buryo bworoshye nk'ishyamba ririmo ibiti byinshi bitandukanye kandi by'ibiterano iri shyamba rya Arboretum rifite akamaro gatandukanye dore ko rinakurwamo imbuto zivamo ibindi biti bikwirakwizwa hirya no hino mu gihugu ubuhehere bw'akavura kadapfa kubura muri ibi bice umwuka mwiza n'ibindi bisobanurwa n'uyu Valency Muhuzi umwe mu bacungira umutekano iri shyamba byerekana akamaro gakomeye ka Arboretum urabona iri shyamba cyambere cy'umwuka duhumeka nabyo biradufasha kandi none cya kabiri mu gihe urabona nk'igihe wenda cy'imvura rishobora kuba ryakurura imvura naryo nabyo bikaba byadufasha kandi none rikavamo n'imbuto zigeze zitandukanye z'umwayi udeporezwa handi mu bindi bihugu cyangwa se mu gihugu cyacu ni ukuvuga ngo urabona harimo ingezi zitandukanye harimo abaturage bakoramo hano hagati yaho ngaho bari korera amasuku hari n'abasarura izo mbuto urumva muri makeya ko harimo icyo rimariye akamaro akanini cyane abaturage ibiti by'inganzamarumbu ibiti birebire ndetse binini biteye ubwuzu ku wabikoresha mu bikorwa bitandukanye kugenda nturambirwe keretse ugeze ku mpera yaryo utunyamaswa dutandukanye dufitiye umutekano muri iri shyamba rya Arboretum n'ibyatera umwete kugezemo wisi mu gufata inshingano zo kubungabunga amashyamba ndetse hari n'abavuga ko yose ateye nk'iri n'uwaryitegereza byonyine uretse no kuribyaza umusaruro mu bundi buryo byatuma nezererwa ibidukikije Arboretum ishyamba rikikije kaminuza y'u Rwanda ishami rya Huye ni ishyamba ubona ko ritangaje ni ishyamba utapfa kubona ahandi hose ni ishyamba rifite akamaro ukurikije uko abahatuririye abahagira n'abakoramo bagenda bayivuga ugendeye kuri aka kamaro k'iri shyamba ndetse n'akandi kaba katavuzwe ntabwo washidikanya ku mumaro w'iri shyamba ngo ube wagira umwete wo kubungabunga amashyamba muri rusange Fulgence Nsakizuwera Royal TV ihuye muri Arboretum.